Gukora imibonano mpuzabitsina ku bantu batashakanye ni icyaha, cyangwa se utarashaka, ariko umwana ni umugisha. Gute se? Gute icyaha kivamo umugisha, eh? Ko umwana umaze kuvuka ku bantu bakoze imibonano mpuzabitsina batarashakanye, birangira uwo mwana abaye umugisha. Ba bantu b'abahanga cyane mu iyobokamana, nimuze mudusobanurire, kubera icyo kintu nanjye ntabwo nyumva neza, eh? Gukora imibonano mpuzabitsina utarashaka ni icyaha, n'iyobokamana rirabirwanya aho waba usengera hose, aho biva bikagera. Ariko umwana wamaze kuvuka ni umugisha, noneho ku buryo n'iyobokamana rigeraho rikamwemera. Gute se? Gute icyaha kivamo umugisha? Ni gute icyaha kivamo umugisha? Nimutubwire. Nitutitonda twebwe abantu turi muri iki gihe cyangwa se isi dutuyemo, abantu bizinesi zabo bakora zizatugwisha, zitwinjire mu bwonko, tubigendereho, twebwe twibure burundu, twibure, usange turi gukurikira ibintu abantu bashyizeho ku giti cyabo, twebwe twaribuze kugeza dupfuye. Ku iherezo nituba turimo gupfa aribwo tumenya ko twanyuze mu nzira itari iya nyayo. Abahanga nimutubwire, icyaha kivamo umugisha gute? Ibyaha bivamo umugisha gute? Nimubitwumvishe neza, noneho mutubabarire mutwereke n'ahantu byanditse ngo iyo ukoze icyaha cyo gusambana cyangwa se cyo kuryamana utarashaka aba ari icyaha, ariko hari uburyo babigoronzoramo icyo cyaha iyo kibyaye umwana bigahita biba umugisha. Hasha, ariko shahu wibuke urye neza, unywe neza, kugira ngo nyine tuwirinde, kubera ko abaganga b'iyi minsi barimo kurebera ibisubizo kuri ChatGPT kugira ngo batsinde ibizamini. Ntuzanyibagirwe aho wambonye.